vuba witwa Hakhim Sahabo ariko namukunze cyane namukunze noneho birushijeho kubera ko uyu mwana yirekuye arifungura atanga ibitekerezo avuga mu by'ukuri ibintu byinshi cyane abantu byatumye bamenya ku buzima bw'abantu batazi rero aho interview yaciye muraza kujya kwirebera mu gifaransa bwabumva igifaransa bajya kuri channel ya YouTube ya Standard de Liège ni gutyo yitwa Standard de Liège ni interview ifite iminota nka 40 ariko bagenda banyuzamo n'andi makuru donc ni interview iminota nka 30 ubaze neza iminota nka 30 yavuze byerekeye ubuzima bwe ndaza no kubihinira kubera ko naraye nyumva rwose yose nayinononsora ubwo abashaka kumva umukinnyi w'ikipe y'u Rwanda Amavubi hafi no guhamagarwa bisobanuye ko nyine nsongera kubona mu minsi mikiri imbere ikintu cya mbere wamenya nuko uyu mukinnyi atagikinira abato myaka 18 ariko akinira ikipe nkuru ya Standard de Liège yahishuye ko rwose ari umukinnyi wasinye arahembwa n'umupro n'umukinnyi w'umuprofessionnel ubuzima bwarashimishije cyo ni cyambere Hakhim Sahabo rero baramubaza bati ubundi Hakhim Sahabo ku myaka 18 nabahe bakinnyi ufata nk'ikitegererezo ugera ikirenge mu cyabo babita ngo ni idole aba super heroes bawe ugera ikirenge mu cyabo ushaka uzakina nabo mu gihe kiri imbere yavuze ati n'abakinnyi babiri sumwe ni bande rero hari witwa Neymar Junior dos Santos ndetse n'uwitwa Paul Pogba rega ribanza ugira icyo bivuga ku mikinire ya Sahabo naho bayidorebe nk'umumediateri gukunda Paul Pogba umukinnyi wari ufite vision iri ku rwego rwo hejuru wageraga ibyo bita ama orientation by'abantu bakundira uyu mwana byo ku rwego rwo hejuru cyane akagira icyo kintu cyo kuba ashobora kuba mu by'ukuri umumediateri wo kuri calibre nk'iya Pogba kuba yamukunda ni byiza cyane hanyuma gukunda Neymar Junior Santos birahura na touche iri technique cyane ya Sahabo musore w'amaskills menshi Neymar buriya ntabwo ari gukina ku ruhande gusa ashobora gukina nka nimero 10 ibyo na Sahabo rero arabikina mwese mukunda turiya dufente na turiya ducenga twa Sahabo tekereza ko ariho yo inspiration kuri Neymar mu buryo navuga ngo bwo kugira finesse kunoza neza cyane ibijyanye na skills zize ariko noneho ibijyanye no gutembereza umupira bino bisanzwe kugaruka hagati ugakinisha abandi byo bikaba yarabikoye kuri Pogba ni uguhura rero kw'ibyiza kuragiye kugwa muri uriya mwana w'umunyarwanda nshaka kuvuga ko ari Neymar wagiye yihuza na Pogba bikokera muri Sahabo byakukiye muri nibwo yakunze nubwo ibyamukukira mwenda atari byinshi ariko reka tubishimire bati ese muri equipe ya Standard de Liège ikintu cyatumye ikunda ku buryo mu makipe wasinyira wumva izimbere yavuze ati makinyi nkunda bakina equipe ya Standard de Liège harimo umukinnyi witwa Axel Witsel urabizi ngo bakinira equipe ya Atletico Madrid yakiniye burya ikipe hagati ya 2006 na 2011 mbere kujya muri Benfica aho yakomeje kariyeri nyuma aza kujya muri Dortmund akinira amakipe akomeye kabisa ikipe y'Ububirigi ubu ngo bakina muri equipe ya Atletico de Madrid hanyuma rero ikibazo gikomeye amajiye cyane nyoheye cyane nkeneye ko abanyarwanda bumva amajiye bati ese urukundo rwo gukunda u Rwanda cyane ku buryo wemera kurukinira ukiri muto cyane kuko burya yahamagaye bwa mbere y'imyaka 17 agikina mu bato ba LOSC cyangwa se Lille mu Faransa atese ubikomora kuki ubundi umukinnyi nkawe uri muri formation nkiriya nziza utekereza ko uzakinira equipe y'Ububirigi kuko papa we ni umubirigi papa Sahabo ni umubirigi ariko mama we akaba ari umunyarwandakazi yavuze ati nubwo mfite ababyeyi b'ababirigi ndetse n'abanyamubirigi n'umunyarwanda atariko narezwe cyane na mama niwe wandeze niwe wampaye byose niwe wampaye urukundo niwe wampaye ikintu cyose mfite uyu munsi niwe muntu uwangiza undi we urukundo nzi n'urwa mama gusa bityo rero niwe numva nk'umunyarwanda ati rero niyumva nk'umunyarwanda kurushaho niyumva nk'undi muntu wese ati rero kuza gukinira u Rwanda kwa ukwitura mama urwo rukundo yampaye anarukundo u Rwanda ndabivugaho gatoya uyu mujene wacu Sahabo Hakhim akiri muto cyane agitangira kumenya umupira mama we urumva ntabwo yari afite amakuru menshi yenda ku bintu by'umupira yahuye n'umu aja we avuka muri Maghreb ni umwarabu niba nibuka neza yavuka muri Algeria nibyo arakoze cyane yaramwara ambwira ngo muguhaye nk'umwana wawe buriya niyo Sahabo agiye kuza mu Rwanda agomba kuzana na aja we biri no mu masezerano yagiranye na Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda akiri mutoya aja we bagomba kumutegera bakamuzana aho Sahabo agiye gukina
ndashaka kukwereka iki iyo side y'urukundo rwa nyina babanye cyane wenda hatarimo papa we cyane uwo afata nka se urebera kariyeri ye cyane ni ajawe bivuga ngo uko umwana rero yagiye abana na mama we cyane akamukundisha u Rwanda nk'igihugu cyakomokamo kuko atabonye iyo parti ya papa we cyane ku ruhande rw'Ububiligi byarangiye akunze u Rwanda cyane ariko nawe ari wowe reba uko Sahabo asa nubwo Sahabo wamureba ukavuga ati afite umubyeyi w'Umubiligi ariko ibigaragara ni mwene wacu n'umwirabura nta nubwo byaye ngo ni n'umumeti wenda bafitemo amaraso ngo y'abazungu menshi ni umwana w'umunyafurika icya kabiri tureke n'ibyo kuvuga wenda ngo nashake papa we babana nakuranye yaranamureze n'iki ubundi utarukunda ninde uko rumeze uko rusa uko ruteye aba bane niba utarufitanye na rwisanga nshake mvuge yuko ufite n'ababyeyi babiri b'Ababiligida ariko rurakwigombye uravuze ati u Rwanda rwagutekereza urinde iyo audacity wayikorera kutarukunda ushobora no kutarukundira wenda ng'amafaranga Rwanda rukundira wenda ngo ibintu bihambaye ngo ni igihugu ngo kirimo ngo ibintu ngo bikomeye ngo ama etage wenda ngahambaye nkayo za Bubiligi ngo amamodoka ahenze n'ibiki ututununga iyi misozi wa mugani wa Cecile Kayirebwa iyi migezi ukuntu ruteye uko Imana yaruteretse hano mu karere k'ibiyaga bigari ikavuga iti ngwino wibera ahangaha kakaba agahugu gato k'abantu beza k'abantu beza ni ikintu isi yose twirahiraho ubwo Bubiligi uvuga bwabyaye abakobwa kugeza ubwo Miss w'Ububiligi ari umunyarwandakazi uyu munsi sinzi niba wumva sinzi icyo u Rwanda icyari cyo u Rwanda icyari cyo abakobwa benshi ariko umunyarwanda Imana ikomeze imutuza yeza ndabizana kizera ngo umve ibyo byiza ashaka ubwo bwiza bw'u Rwanda Ububiligi bubyara abakobwa ariko Miss w'Ububiligi uyu munsi ni umunyarwandakazi Ubufaransa nibwo butazi u Rwanda mu bihumbi bibiri byagenze biteye cyane Miss yari umunyarwandakazi Basahabo rurakwigombye ruragukeneye nziza Rwanda rw'imisozi Ububiligi se utwigejejeho rwacu rw'ibiyaga n'ibiro n'ibiriza boroma ni mwumve ibyiza by'u Rwanda mama uretse gato Akse umuntu warebye Sahabo akina hari abantu batazi ko yakinnye imyanya myinshi mu kibuga buriya Hakhim Sahabo yazamukiye muri muzindi donc muri za academy zo mu gihugu cy'Ububiligi ariko kubera amashuri agenda akina muri za academy nyinshi n'amakipe atandukanye baranagiye mu Faransa agiye kwiga ariko ajya muri LOSC burya ngo yakinaga nk'umuwinga ku mpande ariko no ku icumi ubu ngubu muri equipe nkuru ya Standard de Liège akina hagati mu kibuga soit mu gice cy'offensive nk'abafasha abataka ariko ngo anashobora gukina neza cyane burya nko nk'umukaseri nimero 6 nabyo ngo arabikina cyane n'abantu bataramuziho rero cyane Hakhim Sahabo rero bati ntabwo uzicuza gukinira u Rwanda rudakomeye mu mupira kubera ko utangiye kugenda ugraduate mu makipe akomeye mu Bubiligi maybe bwakwifuza ko ukinira hari aho ugiye kugera ubone ko Ububiligi bwagukenera ntabwo uzabyicuza ati ntabwo nzigira nicuza gukinira u Rwanda kubera ko narwenjoyinga atari ko umupira wo muri Afurika uragoye cyane bisaba kwihangana kuko mbere na mbere ibuga si byiza ati kandi muri Afurika imisifurire rero si myiza hari ibintu byinshi bituma mu by'ukuri wumva ushaka kubitekereza ariko sinaregreta gukina u Rwanda kubera ko ni igihugu nkunda cyane igihugu cyambyariye mama unkunda byahebuje bati rero equipe yifuza kuzahura nayo ikome makipe akomeye ahangaha i Burayi n'iji dream opponent ati ikipe nifuza guhura nayo vuba hashoboka ni equipe ya Paris Saint-Germain ati kubera ko ni ikipe ifite abakinnyi beza atariko by'umwihariko urumva yakinnyemo Neymar idorewe atariko nanone ifite abakinnyi beza bakiri bato nk'uyu musore witwa Warren Zaire Emery yamuvuzeho cyane aravuga ati n'umukinnyi mwiza tujya kungana mu myaka ukina neza dukina umwanya umwe ati ndifuza kuba nazahangana n'uwitwa Warren Zaire Emery batese ninde nshuti muri vestiaire ikipe ya Standard de Liège best friend donc nshuti wawe nyine muri vestiaire muganira bagenda ibintu byose yicara ati hari umusore w'inshuti yanjye cyane yitwa William Balekwisha
Balekwisha afite Balekwisha yigeze gutsinda ibitego muri kampeni ya bari muri Europa League muri Conference League. oya no nuvuga ngo Balekwisha hari abavandimwe babiri bitwa Balekwisha. Hari William Balekwisha ukina muri Standard de Liège, hakaba na mukuru we witwa Balekwisha yitwa Michel Ange Balekwisha wakina muri Royal Antwerp. muri Antwerp yego ni mukuru we rero bavukana. Niba Balekwisha babiri nawe yakinnye muri Standard de Liège mbere yo kujya muri Royal Antwerp. nabo rero niyo nshuti. ubwo rero ni William Balekwisha ndetse n'uwitwa Michel Ange Balekwisha. hanyuma rero ubwo ndimo kugenda nsoza bamaje noneho bati 11 bawe ibihe byose umukinnyi wese ukoze interview agomba kumaza icyo kibazo tondeka 11 ibihe byose bo warebye bakina bank yatondetse rero 11 cyane ariko barasekeje kubera ko ntiyarimo Cristiano Ronaldo. abana ba Cristiano iki kintu bigize ku ruhande rwose Cristiano ntabwo arimo. umwana mutangiye kuvanga amadosi yageze mu izamu ati mu izamu yabanje kuvuga Iker Casillas atari kwa toya ati ntabwo ari Casillas ati rwose nayo nihuse ati umuzamu wa mbere mu mateka mubona abonye beza Emmanuel Neuer. nanjye rwose nanjye ntabwo njya kureba Sahabo. abantu bavuga Buffon abantu bakavuga Casillas ariko umuzamu w'Umudage ku gikombe cy'isi cyafite ku Champions League afite ku mabundesliga amaze kwirundaho ku buryo yahinduye izamu umuzamu ukinisha amaguru kimeze nk'icyo defenseur kandi ari ikizamu sinkubeshye. njye nabonye Casillas atangira gufata pe igihe Sanchez avunikaga igikombe muri Madrid nabwo nari ntagiye kureba umupira muri 2021-22. Buffon we yatangiye mbere nagiye mubona nyine mu myaka ya yena ba Dida AC Milan cyane na za Juventus muri iyo myaka AC Milan itwara Champions League. muri icyo gihe wenda namubonye yamaze imyaka runaka kina ariko nemera ko niwe nubona nabonye nanjye niwe ntabwo nyamushyira imbere y'abo bazamu. ageze ku ruhande rw'iburyo ati Dani Alves uyu yarafunzwe bibiri mu buroko ndamwemera. ku ruhande rw'ibumoso ati ni Marcelo. nibyo uyu mwana arapanga neza. ageze mu mutima w'ubwogariro mubo yabonye bakina ntabwo ntuzaremo wape ni muto afite 18 azanyemo witwa Sergio Ramos hagati mu mutima w'ubwugarizi amanuramo n'uwitwa Gerard Piqué. akose nka Pika muvanze mate ko neza yamubonye ni mo yabonye biki gihe we yabonye ariko beza bashaka kuzana Mardini. oya none se harimo bateri harimo aba Ferdinand yarababonye yego nyine yakunze anyways dukomeze hagati mu kibuga azanamo witwa Sergio Busquets. sava nibyo ikintu meza cyane banafite taye iteye kimwe rwose n'abasore bose bari slim. azanamo witwa Nyenyeri Ture ntacyo bitwaye ni umukinnyi w'umwirabura ati yageze kuri Ture avuga ngo Ture ashobora byose ngo yakinaga ibintu byose akeneye hagati mu kibuga kubyanakenaga n'imyanya natandukanye nabyo ibintu byose Ture n'umukinnyi ukomeye. ati ntabwo naburamo rero idore wanjye wundi Paul Pogba mu bihe byose mo yabonye kaba ari akamediane keza cyane. Busquets Ture Pogba yaba yuzuye taye gafite ababola gafite mo creativity ya Pogba gafitemo recuperation y'abahungu babiri kaba ari keza kaba ari akamediane keza. amanuramo witwa Lionel Messi ku ruhande rw'iburyo ibyo ntacyo bitwaye ni byiza cyane. ibumoso yamanuye idore we Neymar ibyo nabyo ni bakwatisha Ronaldo ariko imbere za Ronaldo fenomeno yaramubonye yaba yaramubonye ataramubonye Ronaldo fenomeno ariko atangiye muri academy afite imyaka 4 urumva Ronaldo yarakinaga. erega biriya ni ibintu isi yagiye igafata ngo umuntu ngo atwaye igikombe cy'isi ngo nyine ngo abarakoze ibintu bihambaye umva ntabwo Cristiano ntabwo amujyanye na Ronaldo fenomeno ugiye gufata nk'imibare nuko abantu bagira ukuntu batinya isi. namurengera akubwira ati Ronaldo andutira ba Cristiano ati Ronaldo yashoraga byose imbere Ronaldo atwaye mondial Ronaldo Cristiano atagira ariko kariyeri yabaye kariyeri iremereye. kariyeri ya Messi na Cristiano umukiriya ashobora gutinda muri kariyeri ku bintu the joy yahaye abantu ibyishimo yahaye abantu bikaba bitandukanye. abantu bavuga ko Ronaldo fenomeno ibintu yakoraga gucenga aba defense banyura mu migongo kuzana icyayi bakererewe nta kibazo abakora ntabwo bakora hano kandi kasigaye nagafashe cyane yatumye numva rwose ntabwo ari abanyamakuru. ubwo rero ngira ngo 11 basaba baruzuye ngira ngo wenda ibindi yavuze by'imibereho icyo kora gupanga umuntu yemerewe gupanga ukwe urumva ibyo ni ibya Sahabo byiza nyine ibya Sahabo
twihute tuve kuri Sahabo twinjire rero mu bindi nateguye bikeya byo kubabwira mbere yuko tujya mu ngingo nkuru ejo Riegani yavuze kuri case ya Joro ndetse na Man City bibaza ngo ese bazahurira muri Champions League nanjye rero nahise mfata umukoro ndagenda ndabikurikira neza cyane kugira ngo nze kumukompleta ibi biraryoshye donc byiza tubereye aha niyo mpamvu dukora hano no kubafashije inshingano zo kukompleta ni ikintu kiryoshye cyane voilà hanyuma rero ubwo equipe ya Joro abantu babanza bamenye ko ni equipe ya kabiri ya yaratsinze shoboni yaratsinze umwanya wa kabiri 3 kubusa rwose yari iri ku mwanya wa kabiri Amarira yabatsinda aho La Liga igeze biragaragara ko ishobora kuzakina Champions League abantu baribaza ngo ko bafite navuga ownership imwe na Manchester City bafite n'andi makipe menshi cyane bafite amakipe ku migabane yose havuyemo Afurika bafite amakipe muri Amerika y'Amajyepfo bafite amakipe muri Amerika ruguru bafite amakipe muri Aziya murere bayibereye hano Kiyovu niyo ntegereza ko hari keneye ibintu byihuse Kiyovu football group ibura amakipe yazare ejo baguze equipe yitwa Istanbul Başakşehir yo muri Turukiya nayo barayivuze bafite na za Kuri muri France bafite na za Melbourne muri Australia bafite amakipe menshi na za New York bafite equipe bafite amakipe menshi urajye tubashyiremo na Rayon bakashyizemo murere hanze Kiyovu bakeneye ntabaza yose bakeneye ownership yose cyane bafite rero birumvikana ari amakipe ari mu cyitwa City Football Group ya kompanyi nyine iri mu ishori mari mu makipe birumvikana akaba rero ari no bafite equipe nyine ya Manchester City iyi rero City Football Group ibarizwa mu cyitwa Abu Dhabi United Group ADUG iyi Abu Dhabi United Group ni ya Sheikh Mansour subwa mbere mwumvishe umupira w'amaguru Sheikh Mansour akaba anafite imigabane mu gikompanyi gikomeye cyane cyitwa Newton Investment and Development LLC abangabo rero bafite amakipe impamvu rero nirukanke cyane ngere kuri ku cyitwa Champions League impamvu harimo iki kintu cyo kuvuga ngo ese bazahurira muri Champions League impamvu nyine harimo iyi inquiétude cyangwa se amakenga no kubona amakipe ahuje ownership abashoramari bamwe ubundi ahurira mu marushanwa y'Uburayi ni itegeko rwose riri muri UEFA gusa abashoramari bari banamize kubera ko nkase zishize equipe ya Joro n'ubundi yari equipe ikomeye igerageza gusunika ngo irebe ko yakina imikino y'Uburayi maybe nka conference cyangwa se nka Europa League birangira byanze ariko yari yamaze kwiyandikisha mu makipe yifuza kuzakina imikino y'Uburayi bisobanuye ko babizi neza ko rwose nta tegeko ribagonga impamvu nta tegeko ribagonga ni iyihe muri UEFA bavuga ko amakipe ahuza ownership iyo uwo mu owner afite nibura 50%. Yes 50% y'imari ari icyo bita majority shareholder aba rero City Football Group muri aya makipe yose bashoramo imari ntago bajya hejuru ntago bajya bageza kuri 50 baba ari minority bajya babyita ngo ni law 51 for 9 ibintu nk'ibyo kugira ngo bagene koko ku kintu ari cyawe ni nk'ibi byose baba no mu matora n'ahandi hose akavuga ngo kugira ngo tuvuge yuko wagize ubwiganze no kugira 51% y'ikintu aba rero cyase 50 n'uduce runaka aba rero City Football Group bafitemo 44.3% muri equipe ya Joro nasobanuye ko ngo UEFA izagira amakengere ko iyi mibare ariyo birumvikana ko izakora investigation izakoramo iperereza ariko ibyo Joro nigaragaza n'aya makipe ya za Manchester City biremewe ko rwose ikipe yajya Man City bafitemo ni majority ariko muri Joro ni minority bisobanuye ko niza Istanbul Başakşehir zigariye bazahurira mu mikino ya Champions League ubwo urumva EF bifite bumeze gutya ni biriya bijyanye n'ama match fixing cyangwa se n'ibintu bijyanye wenda no kuba waharira ikipe urugero tuvuge ngo Man City mu itsinda rimwe na Joro uyu munsi wa none wenda Man City ikaba yaratsinze wenda imikino 5 ya mbere yo mu itsinda ku munsi wa nyuma wo mu itsinda Joro ikabibura wenda amanota 3 cyangwa se rimwe ngo yikarifiye wenda ihaganiye muri ikipe mu Faransa wenda urugero nka Lille wenda ihanganye na Lille ari ku mwanya wa 3 Man City aho buvuga uti Sheikh Mansour yabwiye ati n'ubundi umwanya wa mbere murawufite iryo rimwe bakeneye ni muri bahe mutabatsinda mworoshye match kugira ngo bikarifiye niyo mpamvu banga ko amakipe yaba afite umuntu umwe akaba ari we nyirayo kuko byatuma agena resultat za match ko zigenda kandi umupira ubakiye ku kintu cya fairness ntiyaze kwa ikipe ihari irindi kubera impamvu runaka wenda ikindi haba harimo n'inyungu nanone wenda zibijyanye tuvuge n'ubucuruzi nabo bakwikorera hagati yabo zishobora no kuba zidakeneye resultat abo bakavuga ngo atari ikibazo cya resultat bakavuga ngo
dufikisinge iyi ngiyi tuyikore wenda 2-2 tuturitse ibifaranga muri za kampani za betingi dukire nyine tubone amafaranga ni byinshi nyine yesi bayikanga ibintanga isitiki ipari y'umuntu umwe ariko itegeko n'itegeko n'ubundi urabyumva ko bitari feya urumva ko n'ubundi atari feya erega niyo 44% amahirwe menshi burya usanga iyo hajemo abandi babiri bashobora kugeramo ownership uhita usanga n'ubundi ari we ufite ijambo rinini ariko muri rusange itegeko nyine rivuze ko bitarenze 50% abantu bakwitabira ubwo nyine baritabira icyo turagikemuye kigiyeho umucyo ubwo rero ibindi mu kanya gato ngiye kubabwira fixtures nyine n'imikino yaraye ibaye birumvikana reka nyababwire nibutse cyane nko muri FA Cup ntabwo turi bitindemo cyane equipe ya FC Bournemouth yari yakira equipe ya Leicester City bakinaga round ibanziriza kimwe cya kane kirangiza babyita round 5 amakipe ya karifi rero yagiye muri kimwe cya kane kirangiza muri FA Cup Bournemouth rero yari mu rugo yakira equipe ya Leicester City umunyegana bita Fatahu wa musore wanze gukina igikombe cya Afrika yabatsinze muri extra time yabatsinze igitego rwose mu minota y'inyongera muri extra time hanyuma rero equipe ya Bournemouth birasezerwa na Leicester City yo mu cyiciro cya kabiri mu rugo kuri Vitality no abantu bari cyane Leicester City birakwereka uburyo yagumanye imbaraga zayo muri deuxième division cyangwa se muri championship ni na equipe bigaragara ko ishobora kuzazamuka kuko cyafite abakinnyi bakomeye abitwa Marco Brighton batwaye igikombe cya championnat muri 2016 abitwa Dennis Pratt baracyarimo abitwa yego ba Conor Cody muramuzi cyane muri equipe ya Wolves n'abakinnyi amenyeranye cyane abitwa ba Yannick Vastegar muramuzi bazi cyane muri Premier League ndetse abitwa ba Hamza Shuduri n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye n'equipe ya Leicester ikomeye yasezera equipe yo muri Premier League hanyuma equipe ya Newcastle yasezera equipe ya Blackburn Rovers Blackburn yari mu rugo ariko byasabye ko bagera muri penalty baneje kimwe kuri kimwe match irangira gutyo penalty rero birumvikana equipe ya Newcastle itwa neza cyane mu buryo bugoranye hanyuma equipe rero ya Luton Town na Manchester City ibitego 6-2 nibyo twavugaga nyine ku munota wa gatatu gusa passe assist ya Kevin De Bruyne kuri Erling Braut Haaland abisura ku munota 18 nanone ku munota 40 no ku munota 55 babikora mu minota mike cyane ibitego 4 biba birinjiye baza gutsinda n'ikindi rero Haaland irundi ku munota 58 ndetse na Mateo Kovacic watsinze igitego ku munota 72 ibitego 6-2 Man City iba irakomeje uyu munsi imikino ya FA Cup irazokomeza Chelsea irakira equipe ya Leeds United Leeds nayo irakomeye ni equipe ikomeye cyane Rugaju kuko nayo yamanukanye abakinnyi bayo bose baracyarimo bitwa ba Crescencio Somerville n'abandi bakinnyi bakomeye cyane barimo hariya muri equipe ya Leeds ni equipe iryoshye imeze neza match iraza kutoroha ariko amahirwe ya Chelsea nuko iri mu rugo Leeds iracyafite abakinnyi ibyo ntago yayisirahira ni equipe ihagaze neza muri championship nazambara no the prediction tuvuga ngo iyi ni match ushobora kujya muri ifite umutaliyani ni kwitwa Wilfried Nyoto yego Nyoto ni muzima cyane ukina equipe y'igihugu Butaliyani ubwo ari kumwe n'uyu musore bita Crescencio Somerville w'umunyamerika ni equipe ifite abakinnyi beza cyane baryana Chelsea igomba kwitonda cyane itaza mu rugo Chelsea aza kubiri mu rugo abanyamutoza Pochettino yagirana n'itangazamakuru avuga ati yewe ndacyafite icyizere ba nyiri ikipe ati murebe za Liverpool murebe na za Man U ni urugero rwiza rw'uko abatoza bihanganiwe ati nta kibazo kumwe muri bo bihanganiwe ariko nka Ten Hag bashobora kugenda rwose turazana kugarukaho ariko Nottingham Forest iraza kwakira equipe ya Manchester United Erik Ten Hag n'abasore be 3:45 ku kibuga cya Nottingham Forest ni kuri City Ground in Nottingham hanyuma kandi ubwo Liverpool yo iraza kuba yakira equipe ya Southampton Liverpool ifite imvune nyinshi sayine match komeye cyane mu by'ukuri ku kibuga cyayo ariko yo iri mu rugo biroroha cyane equipe ya Liverpool kuri Anfield Road mu gihe Wolverhampton Wanderers match komeye baza kwakira equipe ya Brighton n'amakipe ajya kunganya imbaraga ni match rero ziri mu masaha y'ijoro mushobora kuza gukurikira rwose kuri televiziyo zanyu abantu bafite nka za DStv ni hirimo kunyura kamakorera ko kamention ntabwo twabura akantu k'aka bonus ariko ubwo ni nko kubaha ubutumwa none bazaze hano nyine bazana amafaranga kuko kubavuga nikandagira ntabwo ari byo hano nta heza kandi bafite amafaranga menshi yo kwamaza bazaze natwe akanyenyeri ibintu bigende neza hanyuma ruga handi mu gihugu cya Espagne bakinaga Copa del Rey equipe ya Real Sociedad yacu yasezerewe na Mallorca Sociedad yari mu rugo kuri Real Arena kimwe kuri kimwe match irarangira bajya muri extra time birangira n'ubundi ari igitego kimwe kuri kimwe bajya muri penalty equipe ya Mallorca witwa rwose warase penalty kwa w'ikipe ya
ya Real Sociedad ni Mikel Oyarzabal rutayizamu wabo yabatsinda igitego ariko arata penalty yatumye basezererwa n'ikipe ya Mallorca igira muri point ya 16 muri shampiyona n'ikipe idahagaze neza navuga ko ekipe ya Sociedad yakubiswe rwose n'umurwayi ibirasezerewe mu Faransa bakina Coupe de France Lyon yasezereye Strasbourg binyuze muri penalty bari banganyije ubusa ku busa birumvikana ko rero umutoza uyu musore bita Bruno Sage yitwa Bruno Sage Pierre Sage ko yitwa nziko yitwa Sage mazina ye n'umusore ubona ko yavugura ekipe ya Lyon ibiratsindira ibirakora ibitangaza mu by'ukuri ni ekipe bigaragara ko itazamanuka kandi no marushanwa birumvikana mu makupe nayo iracyameze neza cyane ubwo rero niyo mikino twavuga ko yabaye ikomeye ku munsi w'ejo uyu munsi w'umutarene barakina Serie A Sassuolo na Napoli match ikomeye cyane utuga tya Sassuolo keza Napoli mutoza mushya ntabwo ari akora win yanganyije na Cagliari yanganyije na Barcelona si bibi ariko akeneye byibura insinzi kugira ngo abwire abafana ba Napoli ko yaje nyine ahari ashobora kuba yakora bitandukanye n'ibyo yasimbuye Walter Mazzarri yakoraga reka turebe niba ashobora kubikora kuri Sassuolo ku kibuga cya Sassuolo kari mu rugo kuri Stadio Mapei Cittadella del Tricolore voilà yabo kumeka wenda avuga kuri iyi match ari nako mbabwira yuko mugomba gutangira gutegurira imitima yanyu ko guhera kwa gatanu muratangira kuzajya mubona uburyo muvuga kuri bookmaker munatanga odds mutikandagira muri ya gahunda yacu iri kurangira rwose neza cyane baravuga ko match ari kimwe ariko nta company biri inyuma iraza kuboneka ikeneye company ya betting rero igomba kuba inyuma iraboneka guhera kwa gatanu irabihari Internazionale di Milano irarusha amanota menshi Juve ikurikiye uyu munsi yaza kwakira indi match ikomeye cyane ariko kuri ruhande barakira ekipe ya Atalanta Bergamo ni match ikomeye cyane kuri stade nyine ekipe ya Atalanta ya Gianpiero Gasperini ni ekipe igorana cyane zo gutsinda ibitego byinshi iza kuza kuba yanayitsinda kimwe ku Inter Pep Guardiola yavuze ko Inter domina aravuga ati nabwiye abantu ko ikomeye umwaka ushize tujya final ya Champions League baranseka atari ko stili nko mu ba opponent ngenge ibona bakomeye i Burayi aravuga ati nimwe mu makipe ari mu mikino ya knockout i Burayi yaramaze kurangiza ibintu byo muri champion wabo kandi nibyo uko bigaragara ni bakoramo ATM wana mentor portano bazaba bamaze gushyiramo ikinyoro cy'amanota menshi kandi bazaba bamaze no kongera imikino yagiye attention kuri no kipe yitwa ATM icyo gizahita ishyira imbaraga muri ino mikino y'Uburayi kurenza iyo mu rugo kuko bazaba baramaze gushyiramo ikinyoro cyatuma batwara igikombe igihari ni iki rero niba arabo kubikora icyo nicyo nshaka kuvuga bagomba guclosinga ibintu byo mu rugo hakiri kare bagaterekamo amacumi n'abiri kuri Juve ku munsi wa 30 ibibazo bya shampiyona mu Butaliyani twaramaze kuyitwara twararangizanyije nayo ubundi twashene n'iby'Iburayi cyane ko muri iki cyumweru ndatekereza ko batari mu bakina this coming week muri Champions League this coming week harimo za Paris Saint-Germain kuko I think muri Champions League ni za Bayern na Lazio ntibarimo France mu cyumweru gitaha kuwa kabiri azakina Bayern Munich na Lazio Real Sociedad na Paris Saint-Germain kuwa gatatu akine Manchester City na Copenhagen na Real Madrid na Leipzig ubwo azakina mu kindi cyumweru kizakurikira ikije bazakina mu kwezi kwa gatatu mu hagati bari kure cyane mu matariki 18 gutya 18 y'ukwa kabiri bazabakinnye nk'imikino nk'itatu ya shampiyona urumva ko ni byiza kuri ekipe nyine ya Inter de Milan ubwo ibindi Inter de Milan ariko utarakomeza nigeze kubona ngo Simon Inzaghi ngo Barcelona iramushaka Barcelona irakeneye umutoza imwe ashaka abatoza benshi Simon Inzaghi ariko nabonye umutoza ushyirwa imbere cyane ni Hans Flick ejo bundi kuri match Barca yakinnye muri weekend n'ibya Espanyol kuri ya stade barimo gukiniraho yitwa Montjuic ukuntu bayita stade kuvugurura barimo kuvugurura stade yabo stade barimo kwakiraho bapanze inama hagati ya perezida Laporta n'uwitwa Hans Flick bagomba guhura ntibigeze bahurira muri restaurant ngo badafotorwa n'itangazamakuru banze guhurira ahantu hariho hose apana ku biro abanyamakuru bari abastokinga cyane uwitwa Hans Flick yafashe umupira wa jumper arawambara ugeza hano maso arenzaho ingofero yarameze nk'inninja atagaragara sinzi umuntu wamufoto yinjira muri stade leta rijya mu bitangazamakuru bya AS za marika hariya mu gihugu cya Espagne bati yaje nk'inninja aje kugira aho ahurira na perezida Laporta nawe yari ahari muri stade yaraje aturuka inyuma yinjira mu bafana basanzwe ameze gutya araza barahura bavugana amagambo makeya bisobanuye ko rero hari deal hagati ya Barca na Hans Flick Simone ni nk'ibintu bya Mourinho byigeze kuvuga muri Bayern ndababwira nti I don't buy
that at all ari gukora neza ariko ntabagomye hariya imikinire ya Inzaghi irimo kuba très defensif ntabwo ari umuco wa Barcelona bari abantu hari amakipe aba yararenze gusa kuvuga ngo ufite resulta Yesu ufite resulta ariko iyo bajya kukureba banareba ubundi ukinute kuko nka za Barcelona ubaye udakira umupira ngo abantu baryoherwe ari ibintu byo kudefanda ntabwo bikunda rwose Barcelona ntabwo ikunda abo bantu bameze gutyo za Real ubaye utari umuntu utsinda ibitego byinshi barabihirwa cyane Real ibaye ari ikipe y'ibitego 4-5 kuko Real ikina izi za Bayern twe tukagira n'umwihariko abadage ntabwo tumeze nk'abandi bantu tuba dufite n'abantu baba directeur wamubonye Eiber wamaze guhabwa akazi muri Bayern ariko dukeneye abantu b'introduiza abakinnyi bakiri batoya ati dukeneye abantu b'integra abana dufite nk'aba Musiala dufite n'abandi batoya ati murebe Real Madrid uri kwintegra ba Tchouaméni n'abandi ati dukeneye umutoza rero uhuza ibyo bintu byombi nk'umuhanga ariko n'integra abana so izi kipe tuzagira umwanya wo kuziganira ese umutoza ko zose zakenera abatoza Real Madrid wenda iracyari stable kwifite Ancelotti ariko mu Bayern Barcelona na Man U like rwose uriya mugabo bazanye Omar uriya musiko birasa nawe yamaze kwakira ko Ten Hag nta bindi bintu azatanga uzi ibintu Ten Hag ejo bundi yakoze mwarabibonye byabaje Omar cyane Ten Hag ejo bundi yarifashe kuri Fulham ashyiramo uyu musore Anthony amasegonda 45 mu minota nyongera macagiye burundu amasegonda 45 uwo munsi nyirizina yari anniversaire y'umuntu witwa Anthony girlfriend wa hari mama we abavandimwe bose bari Anthony yaravuze ati yarababaye cyane n'abafana barababaye ko Ronaldo bashatse kumusimbuza iminota ingahe yanyuma akanga kujyamo uyu mutoza wanga akantu gato yakisaza amasegonda 45 logique mumbwira ibintu bitatu ngiye gutsinda igitego yakozwe miliyoni 100 z'amayero 45 ntago ari iminota ngiye gutamporeza twatsinze yakoze kuri umwana se ushaka wenda kapsi kugira ngo mvuge ngo reka njyemo byandikwe ko nakandagiye muri iyo match wenda nzabona umudari ni igikombe cyangwa ko ibyo bajya bikora ku bana harakana mufite muri squad mukaba ngo nikakandageramo gusa mu kibuga kazabagura ko kakinnye iyo match banagaho umudari reka duhita tugashyiramo ashyizemo agamije ikiba byita humiliation n'ukunyambika ubusa n'ukunkoza isoni niwe muntu wamwizaniye kuri miliyoni zirenga 100 yaramutoje muri Ajax baziranye iyo weekend rero afite Man City iwayo kwa Man City Erling Haaland yavuze amagambo magufi cyane Lorenzo reka nkarebe nari maze no kukabona ariko umuntu akoze telefone by the way YouTube message zatangiye kuza chat yafungutse muri izi message za telefone tujimaka na Irene abantu bavuga ngo indege ngo telefone ngo niki gikomeye abandi ngo ubwato ngo masuma okay hari n'abantu badatinya nyine kuvuga ko na mayonnaise iri mu bintu byiza byabaye bikora n'ubwenge ariko telefone nakomeye cyane kuko twabiganira ku bandi bwatubwira mu bintu muvuga bikomeye vuga harandi bakuri mayonnaise umakaro kantu inyama mayonnaise ngo ndege kuri cyumwandi ku butumwa chat ya baravuga ngo byavuze ngo it's coming we are coming we are ready to attack kiraje tugiye kubasatira tugiye kwataka turi nta kindi kintu Haaland yavuze Man City na Man United igihe yavuga it's coming igihe nyine cyo gushaka igikombe cyageze it's coming the time entre parenthèses it's coming igihe cyageze cyo gushaka igikombe we are coming turaje mutwitege we are ready to attack turaje twasatira turiteguye gusatira Avengers bamwitare Brote Haaland mutegura imitima yanyu abafana ba Mani ndakubwira ko Mani ishobora gukenera umutoza ariko twavugaga batangiye byararangiza gukenera waratekereza Zidane aracyari free Ratcliffe waratekereza projet ya presenta Zidane ariko ya press wadakaza Zidane waganiye n'itangazamakuru aravuga ngo pourquoi pas kuki ntasubira ku ntebe y'ubutoza cyane ati ndumva ngifite n'inyota rwose mfite ubwo bushake Zidane muri Man U ntabwo cyaba ari igitekerezo kibi urumva hari umwanya w'ibyo bintu ariko mutangire mwitegure impinduka zikomeye cyane mu makipe mukunda Mbappe turaza kumuvuga wenda mu isaha kabiri ariko Mbappe ku munsi w'ejo tugiye kubona tubone yambaye ikoti ryiza cyane costume hejuru ya cotaxe bayita ngo ikinimanto cyangwa kashe poussière manto amakoti maremare cyane genda udushakire ariya makoti ya Mbappe oh god tubiganireho mwisa ya kabiri uze wamenyerera koti Mbappe kuganira dosiye Mbappe
tuza no mu Rwanda ariko ni dosiye eshatu zisigaye ni Mbappe ni Amavubi ni Rayon Sport nibyo nyine ubwo na shampiyona igomba kugaruka muri weekend ibyo birahagije. Axel agiye kutugera mu kintu kijyanye na fashion kubemforomaho impinduka zigiye kuba muri ligue shampiyona amasura mashya agiye kwinjira muri ligue yiganjemo abanyamakuru